mwana jewe imyaka 5 niramuka yihiritse utararonga yimeze gutyo cyashumi yanjye ubwo ngo ukimeze ukomeza uta nigana bakimumu na bakadafi je muri ya gahunda yawe yanagikwe bigishaga primaire cyangwa secondaire ningishaga primaire ako na secondaire nadarigishijeho muri 9 kuri bazanye 9 12 years basic education nigishijemo ako no muri primaire hose nigishaga ibintu bijyanye n'indimi yego n'ubuvanganzo yego baracyavuga ngo nagije nka zahene mukishimo mu gaturitsa ma champagne kuri zandig oh goddamn ngisone zigashyirwa ku ruhande uko ngo arabantu bakibaraguza nyine utwo tuntu ngo yagiye nka zahene bira bintu biranashoboka ko ashobora kuba yarandikira yarafashaga Rodman kwandika ko ne gijinu ni umuhanga cyane pe bane gijinu mu producer wari ubizi se umuntu za producing ezi njye hari indirimbo zanjye ya producing iyi eh ahubwo iriya bwe remix yayo ndakeka yuko irimo iratunganywa mu kadafrancho wakuba ndi muri bwe remix ntabwo nahagaritse kwigisha barakwirukanye ndi kukubwira ko bigikomeje eh ndavuga ku ishuri hariya se hariya ntabwo banyirukanye ahubwo se uziko kuri Spotify umunyarwanda wa mbere uyoboye sinzi wenda ni ariko bikimeze ubu ngubu banza byarahindutse none ushobora kuba byarahindutse ariko mu minsi yashize eruwa eru ziko yari arenze na ba Medi na ba The Ben baramwemera se Yes, reka nange mbifuza gukomeza kuvuga neza aho muri mudukurikiranye umunsi ku munsi ndetse mbifurize kuhaha mukaronka mu byo mukora byose mbasabira ku Mana kugira ngo ijye ibaha umugisha cyangwa se ijye ibaha ibyo mwifuza byose. Njye nitwa Muhire Jason, ni mukomeje kujya mubona mu biganiro bitandukanye kuri Maisha Entertainment. Babwira ngo mukomeze mukore subscribe muri benshi kugira ngo twagure umuryango, twagure inshuti, twagure umubano ndetse twagure n'ubuvandimwe muri rusange kubera ko kubaho ari ukubana. Imbere yanjye turi kubonaho umugabo bita ngo Skripapapa Eri Back Twister Oji A.K.A. Jonas Mushi A.K.A. Muchachosi Mujahidi A.K.A. Umwami w'ishyamba A.K.A. ni nyinshi cyane Mukadafu yewe makuru ewa ni n'umutekano Jason sikusego sanga bahinde aha arawinde bajyaga mu mugi ubwo mu hindu ugasanga atuye mu mugi muri karitsiye komersiyali ugeze ubabona hari ya za Mateus niki ugasanga mu hindu aratuye ariko ubundi baba hari kanzi kimwana aya abahinde bakunda Afurika cyane ni abahigi bazi guhiga imifungo ugasanga umuhinde yambaye umoja ubwo sambara go moja turi dukamambiri tworohereye dufite ubwo imishumi ikomeye tumwe ducika ugasanga twaratwa sinibwo ukuntu batwita ariko ndatuze ugasanga akubitana kumata agiye guhaha yambaye dunuzu dukamambiri aragarutse kugasukuta aba nawo ufite yama ndumva ndavuga atabahinde burya bararenze umba abahinde buriya mu Rwanda nabwo tugira abahinde benshi cyane abantu wenda baba muri South Africa cyangwa se hano ha Tanzania shimi yanjye hari agacu ugera mu kagira ngo se ahangaha ni mu Buhinde bwa Afurika barimo nyine kuko ntabahigi cyangwa nk'abashinwa hari igihugu nta gihugu na kimwe waburamo umushinwa kandi abashinwa baba bari mu ki ibikorwa remezo baba barakabye iryo soko imihanda inyubako ibintu nk'ibyo ngibyo je no bwambere ubundi kera abashinwa nenze neza ko nta mushinwa utazi ku Rwanda ubundi ariko Jason nge nkeka yuko nkeka umva biriya bintu kwe turi kuvuga nkeka yuko ubuhinde
n'ubushinwe mpamvu usanga baratambaye ku isi ahantu henshi bira bihugu biratuwe byatari yego banza ubushinwe arya niko bwa mbere ubushinwa niko ufite abaturage benshi population oya n'ubushinwa ubushinwa numva ari bwo bwa mbere ahubwo ubuhinde ushaka kuba ari ubwa kabiri ubuhinde none sasa ugasanga nge nkeka yuko muri bira bihugu nimba ari ubwinshi bwabo iwabo mbanze biba byaranze bakajya guhigira handi hano ariko sinzi ibintu nigeze kumva niba ari byo ngo sinzi ngo abenshi mbira ngo bazamwa muri ino bihugu byacu ngo abenshi uragusanga ngo araba barakoze nk'ibyaha ngo baraje mu mirimo ngo ngo ari abaza ari abatijiste za tije zina hano bo iwabo barazigira yego ugasanga umufundi ngo yarafunzwe aho kugira ngo azarangizemo igihano cye ngo nukuzubaka nk'imyaka nk'icumi kandi noneho ntabwo bubaka iwabo iwabo aba ari abenjeniyeri barenze nibo bakoresha bahita bohereza muri afurika abaswa bubaka nijoro bakaza ahangaha n'iki n'iki ariko nari bahita we ni byiza n'ubundi nta ndwara na bablaminga shumi kuko ubu twese tuba turi guhiga imifungo nicyo kituzindura buri munsi nawe Jason turi kumwe hano nabonye umushinwa bamukubita ngira ngo bose baba bazi kurwana nk'uko twagiye tubona abantuza ba buruseli arya buruseli hano umushinwa wamubonye bamukubita cyane Jackie Chan bana no si umushinwa nawe fo cyane umuyapani oya n'umushinwa ahubwo si ibyo bintu bamukubitiye wo nguri kuvuga cyabara mukubisa hano na kavideo nabonye umutipe nabona akavido nabonye ko umunyarwanda nubwo ati bite bya ati bite bya undi ati avuga ati byo mwihaye ntago muzi ibyo ari byo bana mukubise za mawuki mashye mayigeri reka kinda umushinwa yarirutse yiruka kibuno mamaguru ndavuga ati wabantu burya ari burya nuko izi movie wenda tuba turi wa universe badutama ama movie za Paramount niki birabyo muri Hollywood nyine tu hari ukuntu nyine bidushyiramo imyumvire hari n'ibintu baba bashaka bitujye mu mitwe bikwamiremo cyane cyane abanyafurika barabizi duta umwanya mbere y'amatv ntidukore urumva none sasa iyo utaye uwo mwanya cyane kandi twara na utaye koko twarebye muvi cyane urumva ari ibintu bakinye ariko tukibwira yuko ari ibintu bya nyabyo koko bari abashinwa niyo mpamvu byashyize mu mitwe yacu yuko ngo abashinwa ngo ni abantu baba bazi ku ngufu oke barayiza ariko ntago ari bose tu ntago ari bose hari n'uwo ushobora kwitsamura agahita agwa ariko nibyo wari umeze neza ariko sha Jason byagendaga long time kabisa original wagarutse Kigali cyangwa nabo babaye nk'abandi bazakayitsimbamo ntibagaragaze ko bamubaza turi he agahita avuga ati ngiye nsigaye mbi nyamagabe ati ndi ati wenda ndi he ndi gukora ibintu ibintu iyo atari ko nzaza vuba umbaze ngiye Kigali nayivukiyemo bro hano mu Nyakabanda ntabwo nye Kigali oke nyivamo ariko ngongera ntabwo njya nyivamo burundu bayikuriyemo ubundi muri France hari akantu bajya bavuga ngo c'est pas le quartier qui me quitte c'est moi je quitte le quartier icyo kintu ntabwo nyumvise ngewe c'est pas le quartier qui me quitte c'est moi je quitte le quartier wa mu quartier ntabwo igimvamo ahubwo ni njye uyivamo bivuga ngo nubwo wagenda ariko ubugomba kugaruka ku karitsi yo iguhoramo yawe kavukire yawe mbese ni kuvuga ngo kavukire yawe ntabwo igikuvamo ahubwo ushaka kuva kuri kavukire ku ivuko kikaraga ariko ukagaruka ariko ntabwo kavukire inkomo ntabwo byakuvamo ku ivuko n'iki n'iki sigaye numva ngo sinzi ikintu sigaye numva sigaye babikarasifia ngo kavukire ngo hakazaho ngo na karande karande za karande nzika niba ari mukira ngo nyine ngo kavukire ngo ushobora ko ngo ubaye igihe kintu ngo ubaye ahantu igihe kirekire ariko ngo uburi karande ngo aho hantu iyo kavukire ngo ni umwe muntu ushobora ko warabyariwe aho n'ababyeyi ngo baravukiye aho ibyo bintu ubwo nawe ujye ubitekereza gutyo njyewe rero ntabwo nyambifata mbiteka ingawo tayimu ya danje ngo mbitekereza ibyo bintu ariko ukeye ikintu nzi cyo nyine tukavukire yawe njyewe kavukire yanjye naho navukiye tu ababyeyi banjye bavukiye ubu niyo kavukire yabo kuko ariho bavukiye yego ariko wenda iyo umuntu avuze wenda ngo iyo avuze wenda ngo iwacu iyo uvuze ngo iwacu ngo mvuka hehe nyine ntago uhita uvuga wenda ngo navukiye Kimisagara cyangwa Nyamirambo urumva icyo gihe ari ukuntu nyine mu muco wacu mu rurimi
bitarumva nyine yivuze ngo iwacu aho mvuka ubwo ni kwaso yego ase kuki batavuga kwa nyoko nuko berije bya byose buri priority buri aba ri papa wawe eh iri bamvu buri abagabo bubahwe eh abagabo abadukurikiye bose hano kuri Maisha entertainment abagabo ndabasuhuje Yes nabwo bakwikirije mukadafu maze igihe kinini na bakwita ko buri kintu kirenze umwaka umwe cyangwa se imyaka ibiri kiba kimaze igihe udahari benshi bibaza mu mukadafu ko twari tumuzi twamukundaga bitewe n'ibihangano bye yagiye aduha kandi birimo na message zitwubaka nk'urubyiruko ndetse n'abakuru ndetse n'abasaza mukadafu yagiye uyu munsi wagarutse mukadafu maze igihe hehe Jason rero abantu badukurikiye cyane cyane by'umwihariko wenda abakunzi b'imiziki yanjye yego ntago navuga ngo mukadafu ngo yayisengabura ngo yaburi wirengera ahubwo wenda ikintu gishobora kuba cyarabaye wagiye nkazahe ibaze nagiye nkazahe baracyavuga ngo nagiye nkazahe mukishimo mugaturitse amashampagne kuri Zandig oh goddamn ngisone zigashyirwa ku ruhande uko ngo arabantu bakibaraguza nyine utwo tuntu ngo yagiye nkazahene ngo cyangwa ushobora kuba ngo yarafunzwe ngo akaba yarabihishe hari n'abantu bazi ngo ndi magre ngo ndi Madrid nziri ikisa ko nta kintu mva na leta n'inshuti yanjye njyewe mba ari gutanga umusanzu ku gihugu barabizi uburezi mba ndi kubutanga inyigisho zitandukanye mu miziki yanjye niba ufunguye ngo ube ufite ubwanwa hari n'abambona wenda ngo nakuyeho ngo dredi meze nk'uku nguku bakavuga ati siko ari byo baranamwogosha oya njye nta muntu wigeze nta n'ubu baranyogosha ariko ntabwo banyogosheye hariya mu gipangu ni njye wiyongoje ndiyogosheshe so ibintu rero mugiyemo icyo kibazo warumbajije urumva hari ababibaza mukadafu bite icyagabanutse ni umuvuduko wenda natangiranye ariko nta akazi ndacyakarimo ndimo ndagerageza no kukagura mu mpande zigiye zitandukanye ariko mukadafu ndahari ntubungubu hari albumu yanjye imaze imyaka n'imyaka ndi kuyiteguraho kudasohora imizigo akantu ajya gusohora byagenze bite mukada Jason kaze nkubwire iki kibuga so kizi ndabizi ko kirambye n'igihe kinini ibijyanye n'abasani nkatwe urabizi sibyo ubuzima bwa buri munsi ducamo urabuza sasa urabizi nyoze kukuntu ari akazi gakomeye gashaba ibishoro yego rero iyo udafite umuntu ukuri inyuma imbaraga zigusunika hari ukuntu ibintu bitagenda neza muri kano kazi yego so njyewe iyo kesi nanjye nahuye nayo bijyanye n'ubushobozi n'iki ariko nuko bwabuze njyewe kuko spirit y'umuziki iracyandimo talent yanjye iracyahari sinigeze nicara urumva nakomeje kurwana no gukora kuri album yanjye none album aba ari ikintu gikomeye cyane buriya shumi yanjye na udafite support power support nago byako biba ari ibintu byoroshye so iyo album yanjye rero nayitangiyeho ibaze ko nayitangiye muri 2020 muri covid imyaka ine ubu ngubu irihiritse ndi gukora kuri iyo album virus zayirya wala ariko kuvuga ngo nyishire hanze hari njye najyaga mbwira abakunzi bangurikirana ahantu agiye atandukanye nkababwira ati umwaka utaha ndahita mbatamo uwo mwaka ukarangira nta batayemo bakuraje ibibazo nyine abantu abafana banje sibandenganye vuga ati n'umufungo wa mfura we umufungo warabuzi ifungo ahubwo bandimire niba iki niki zo gushyira aka nimero bari uko bigeze abakunzi ba hip hop cyane by'umwihariko abakunzi b'imiziki yanjye mwana shumizaye sha imifungo yarabuze mu ntiri nkunga mwana nicyo kintu nabarabura yego so izo nkunga niyo zarane urumva ubushobozi bwarabuze ariko ntabwo byanciye kime n'ubu ngubu ni inkunga zitanaboneka iyo album izagera igihe ijye hanze n'ubundi nibyo ndimo ndakurikirana mu bushobozi bwanjye bukeya ariko shumi yanjye iyo album bayita icumbi ry'agahato icumbi ry'agahato mukiyumva iyo album iri ndirimbo 14 bazumva byinshi batumisha amatwi yawe nakorwa n'umugabo witwa Trax Slayer yanjye mukuru wanjye arimo arabimfashamo kandi bizagenda neza iyo albumu as soon as possible soon or later irabagwaho kandi izabashimisha cyane trust me
hari igihe cyageze ndetse benshi bajyaga gukurikira amakuru yawe ndetse bifuza kumenya aho warengeye cyangwa se ibyo uhugiyemo, ubabwira yuko ngo uri ngo watangiye ngo igikorwa cyo kwigisha ngo uri kwigisha ngo mu ntara hano hafi. Oya, ntabwo nabavuze gutyo. Njye kwigisha narigishaga kwanza n'ubu ngubu ndigisha. Wigisha iki? Njyewe ubu ngubu nsigaye nigisha amasomo ajyanye ubuzima busanzwe. Psychologically abantu badukurikiye wenda bashona barabizi ndigisha mu nzira zigiye zitandukanye mu bihangano byanjye abari mu butumwa mba ndi kwigisha hari n'indi mirongo ntangiraho amasomo ariko by'umwihariko binyuze muri hip hop just uziko mfite nanjye chano yanjye ndabizi hip hop harmony ndabizi ahubwo abantu badukurikiye hanyo kuri Maisha Entertainment bagende bashake na hip hop harmony bareba amasomo mba ndi gutanga. Yego. Oya nge icyo narivuze ngo wigishaga mu ishuri no ishuri risanzwe rino twese twanyuzemo. Okay. Byo ngibyo byo narabikoze imyaka 4. Wigishaga primaire cyangwa secondaire? Ningishaga primaire. Ako na secondaire narigishijeho muri 9. Kuri bazanye 9 12 years basic education. Ningishijemo ako no muri primaire hose. Ningishaga ibintu bijyanye n'indimi. Yego. N'ubuvanganzo. Yego. Akubwo abantu bayobaje ati mu kadafu urwo safashe ingwa yambaye taburiya ari ku kibaho. Ngo abanyeshuri barakurikira. Ngo ngiye nta mwana watsindwa ndi kumwigisha. Ibimenyetso birari? Ibimenyetso? Ubwo se ibimenyetso ni ibihe? Ngibimenyetso by'ibihe. Kereka ushaka. Ko njya kwaka wenda nk'ibaruwa yaho nakoze. Bigaragaza nk'umuyobozi w'icyo kigo avuga ati uyu nguyu yabaye umukozi wacu igihe kinini kandi twakoranye neza yabaye indahemuka nayo nayizana iriya leta yabaye indahemuka nayo wayizana waje kubihagarika gute byo urumva ntabwo nahagaritse kwigisha barakwirukanye ndi kukubwira ko bigikomeje genda vuga ku ishuri hariya se hariya ntabwo banyirukanye ahubwo nararihebye mbona nanjye nkeneye kwiga waricaye nige icara wige wa mugani wa Sky urumva ndareba navuga ati nanjye nkomeye nubwo mfite ubumenyi wenda nimo ndabuha abandi bantu nimo ndabasangiza ku bumenyi mfite kugira abandi bana nabo bazakure yego neza bafite ubwenge n'ubumenyi nono ndavuga nti nubwo bintu mbikora ariko nkeneye ubundi bumenyi ndacyari umwana nkeneye izindi nama yego bitavuga ati rero kandi ngiye kwicara nanjye nongere nigeho muri za 2020 nariyongoje nyine tu nari naratangiye kwiga kaminuza cyangwa ubihagaritse ho ukuntu ariko muri cyagiye cya za covid nahise mvuga ati kanongere hariya nsubireyo ngiye kwiga rero mukoreka kwanjye bira byo kwigisha urumva nanjye nari nkeneye kongera nkagira ubundi bumenyi nshyiraho nicyo ngicyo cyabiteye kandi n'umuziki nakoraga n'umuziki nkora nako byari birimo biragorana bigongana mu kuntu niyo mpamvu kiriya kigo ntihariya ku Ruyenzi hariya hirya rwose urumva bahita Hip Top Academy ukabyuka mu gitondo ukitera amazi ugashyiramo wambaraga inuza agatisi. Oya ntabwo nakundaga utuntu tw'udutisi cyane n'utuntu tw'uducongo ntabwo ari ibintu byanjye wambaraga iki ntihagira iwana ni wa mwenda w'akazi ahita nkushyiramo itaburiya y'iwayiti dokima zanjye iki n'iki isomo nditambutsa saa yine njya kunywa ka cyayi saa yine muri sale de profe ariko kasuhuza abaprofeseri twakoranyisha ese wahaga icyayi kikamanuka wamfura we kitamanuka kansuhuza umuntu witwa Edouard witwa Francine Professeur Edouard umuntu witwa Marcele umuntu witwa Murekezi Cyprien abo ni abantu twakoranaga n'abarimu bagenzi bawe bagenzi banjye hariya rwose ndabasuhuje n'abanyeshuri banjye nigishaga uziko bakuze se ahubwo ejo bundi nshobora kuzatungurwa Jason wenda arimo aradutumira n'iki invitation nkabona handitseho Muhire Jason n'umunyeshuri nigishije kuko barakuze babona bamwe bagiye no kurongorwa cyangwa bagiye no kurongora ejo bundi ahubwo nshobora kuzashiduka ntumiwe mu bukwe
Nibaze umunyeshuri wigishije ugiye kunukona arongo utarakora ubuko. Aya eh byaranabaye arabye ndu barabayitsa abana. Umugongo barabaye aba mama nkavuga se ngaho ni mwe bose. Kandi aramwigishije. Ariko nje biranshimisha. Ahubwo bite binyereka yuko buriya nkuzemo. Ase mukadareka bune nkubaze. Nkibyize gutyo ukabona nk'umwana warushaga imi cyangwa se wa mwana waharuriye umuhanda umwereka inzira runaka. Uje ukabona gutanze gukora ubukwe muri za BBB imbere yo ziragira yagutumye ubukwe ni ugutera nk'ikibazo. None se wagira ute 10 yanjye. Uvuga uti nyine buriya. Isaha y'Imana nagiragira. Utabibera mu papa Sava. Ariko njye nakubeshye. Mwana njewe imyaka 5 niramuka yihiritse utararonga imeze gutya cyashumi yanjye ubwo ngo ukimeze uko umeze ni gana bakimumu na bakadafi nje muri ya gahunda yawe yanagikwe ugizaba uyakiriye nzahita mvuga ni ariko mane by the way nago nzahamba mwikara njewe eh oje nago namba mwikara ufite akana karahari agakobwa keza cyane eh wagahaya kare kazina kazina ke niwanga singavuze nzakavumba uyu munsi ikibuga uriho cyangwa se ikibuga wahozeho wazanye injyana nakwita kuko wayizanye ndetse iyo njyana benshi bayigukundiramo iyo njyana uza kuyitererana haza kuza abana b'abavubuka twe tubita ngo n'abavubuka barazi injyana barano barayisogongera barekubita ivumbira tumuka oje ubwo niho ni imidende abanyarwanda njyewe nzaho abanyarwanda cyane cyane iby'umwihariko abakunzi ba hip hop njye buri munsi mba numva mbari imideni tu ntanubwo ibyo deni nzarirangiza ahubwo bazanyihanganire ntinaryishyura neza ariko wari uvuze kuri new generation cyangwa se young generation nk'iminsi irimo irakora yego ni byiza ibintu bakora biranshimisha ariko ari umujyi wanjye bamwita Bruce the First yego Bruce the First ahantu hose ari coup de chapeau kuri we iyo uvuze young generation njye mpita numva Bruce the First yego nabonye ejo ndi yakoze akaririmbo keza oya afite uturirimbo twiza twinshi cyane ariko hari n'abandi bamuri benshi nyine barahari ariko ikintu wari uvuze ngo nazanye injyana ngo mpita ngo mburirwe irengero okay nijyo koko ikintu cyagabanutse ni cyakintu twatangiriyeho tuvuga ntago naburiwe irengero muri kino kibuga ahubwo umuvuduko wanjye niwo wagabanutse kandi hari n'ikintu ushaka nongere nyikomuze cy'ubushobozi 10 yanjye ariko reka tugasimbuke bakumvishije young generation n'ubu turi kumwe ubundi ndi n'umunyamakuru by the way kose iriya generation ni irimo irakora hip hop urumva njye nyiri inyuma amaboko hejuru cyane imbere cyane abanyamakuru katubagarukeho namwe tu mwe mu mazi igihe muri industry ari mwebwe mu biganza byanyu mufite kuba mwateza imbere injyana yacu abahanzi bari kuyikora ubwo ni mvuga injyana yacu ni hip hop tuvuga ngo natwe twishe umuziki rero mutawica gutese kandi ngawe bibazi kugenda hariya ugafata umwanya urimo urakina bazantori imbogo urumva ese dore imbogo ko ari umu azabisupusu ko ari umu celebrity mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyangwa se weda tuveke ube bari abantu urumva tujye no kuri abandi wenda banabimazemo n'igihe afata nk'umuntu utarimo aririmba akantu kamwe amayobera ese mediko yagiye muri gospel yatangiye ni urugero akantu kahise kanzamo kuri urugero ari nguhaye ziriya ndirimbo nyine zimeze nka kuriya umuntu arafata umuntu utarimo aririmba akantu kamwe urumva hari ingero nyinshi numva nago ariko ntago ziri guhita ziza kano kanya hip hop ibi ni ubutumwa bwinshi cyane kandi mu gihe gito yabukubiye ahantu hamwe nko mu minota nk'itatu harimo ibintu byakubaka ubuzima bya motivation bya motivating abantu urumva nyine tukumva bafashe umwanya barimo barakina tuvuge wenda umuntu yagiye ari mu kabari ahuye n'ibikobwa ibiraya biri aho ngaho barasunze bagize gute mu gitondo aragiye akora indirimbo nagiye mu kabari muye n'icyana akinyuma mba ndagataye ibintu nk'ibyo noneho izo ndirimbo ukumva nizo barimo barakina nk'aho hantu 10 yanjye
kwanga abanyamakuru bamvuna nimo ndavuga muri rusange nyine muri ka generali nago inonjana yacu namwe muyishyigikira cyane niyo mpamvu rero none ko mbonye kujya yiganze sindi nkabona mwabyanga mwabyanga mwabyemera inonjana irapfukiranwa ariko buri ashumi ntabwo apfukiranwa ukuri ukuri kuri niba bushari yaraje gakubita bigakunda usibye na bushari ishumi witwa Bitray nawe yaraje gakubita bigakunda uhitwa Ishkevin nawe kazaga kubita hazi kitwa trap music bigakunda kugira bikunde ntabwo arimwe mwabigizemo uruhare cyane cyagenze bite rero mukwango abashinzwe ku promoting ibyo bintu kwanza aho bombanze bibatirishaza n'ubu ngubu iyo wabona bigeze kuri urwo rwego ko hara ubundi nange kumenshoninga nk'amazina amwe namwe ko nange byagiye bimbaho inshuro nyinshi byanatumye mfata n'umwanzuro kugira nange kwiga n'itangazamakuru noneho kugira mana ngo ngiye nimujya mumbona kuri microphone yaba kuri hip hop harmony cyangwa mukamva kuri radio runaka ni mu kiganiro ntago ari ukuvuga ngo nimba ndi gushaka ngo hiti iki ni cyo ya ni profession yindi nyuma yo kuba ubyubwaremo nabikoze hari ni profession ubu ngubu ndimo je journalism yego umunyamakuru byatumye fata uriya mwanzuro wo kuvuga ati noneho nimba batari kutwima za promotion niki bari kudupfukirana nanjye ndashaka kuzigererayo warapfukiranwa ubwo nawe eh ntapfukiranwa shumi sureba se niba mbumora mumbaza ngo se ngo byagenze gute ngo byagenze gute mwana harimo akantu nubwo abanyamaguru bibaruza uko tubazo baba bizi ibyo bankuriye nabo ahubwo baba bigiranyo ni nyinshi ariko ntari ibintu ntabwo twacika kime kuko warona bivuze ati barunaka barabikoze birakunda nibyo koko nk'ubu ngubu ni urugero rundi naguha hari abahanzi bitkira uramuzi producer ndamuzi ejo ndi ariko akaba n'umuhanzi hari neza nubwo wenda batuvuyemo se bo nta kintu bakoze nyine baragikoraga ariko bariya ntabwo ngeze mbasha kubona batugaragariza urukundo nk'uyu uyoboye minisiteri y'urubyiruko n'ubuhanzi ajya ni umuziki n'ubuhanzi ni arts ni arts ni umuziki n'ibijyanye na arts byose ni ukuvuga ngo nari ndi kukomeza kuri ba bitkira n'urugero hari ndi gufatwa mu munsi nk'umuntu ukora igishegu cyangwa se ukora indirimbo nuko nkuko bashariye cyane nta kibazo nuko wabaye kubifata sibyo ukuntu wabifata kose urumva ariko bakanga kubakina uzatembere mu mihanda mu bikara para mu maradiyo n'amateleviziyo mutuvu mu kimwe niho bakinira mu ngo zitandukanye ahantu n'abantu badukurikiye ndabizi yuko bajya bashyiramo bakabumva kandi ibintu byabo buriya biranarenze shumi urumva ibintu nk'ibyo ariko none se wowe kucyo ubizi urumva ko byageze kure amara kumubumuna none se ureba hip hop urani irapfukiranwa ntabwo ari akantu wakandagira ngo ukazimye kuko kaba kameze nka cya gisasu ushobora kuvuga ngo uragikandagiye ngo kidatuma ahubwo kikaguturikana sasa hip hop urumva niyo batayikina niyo batagira gute ndani hariya mu bahungu mu nyegamo z'abahungu si mudutwikiriye twari iyo wabiyumvira baratwumva n'ubundi ntabwo wapfukirana hip hop ngo bikunde so ni ukuvuga ngo ako kantu rero kagiye kabaho ariko nubwo kagiye kabaho ndakeka ko n'abagiye babidukorera babonye umusaruro babonye yuko nta mikino hip hop ntabwo ijya ikinishwa shumi mushobora kutwanga mukadutaya ahuzo mukagira ibyo mushaka ariko shumi yanjye hari abantu badufite ku mutima n'injyana bayifite ku mutima batazanagira banayifite kandi noneho uko iminsi igenda ishira ni ko urukundo rw'injyana rugenda rwiyongera ngo urukundo rw'injyana narwo imfatira zarwo zarasinyutse ubu si jayisi na Bruce Melody yego ariko kamusuhuze Bruce Melody mwana uriya mukoboye umukundira iki njye ntabwo mukunda umwangira iki ndamufana ahubwo si mukunda sinanamwanga ariko ndamufana ahubwo nyine ni umuhanga melody ziwe ariko yagira gute n'uwo mufana urumva nubwo yaririmba yagira gute afite indirimbo nashake huya muramukizwa n'iki ibyo ngibyo ntabwo bindeba ariko ari umuntu
hari umuntu nzi umurenze mu Rwanda nubwo mutamutega amatwi agiye kuvuga Shani Brice ugiye ibintu ese kugiye subi eh mwana ureba mu mitima y'abantu uvuga ni rise hari undi Shani Brice nyine ugashaka kuvuga hari n'indirimbo yamwandikiye tu kwanza nabwo yari yarayikoreye uriya giti mujisha ahita yikunda ahita yumusaba ushaka nge mbivuga cyaza kuvuga iby'abandi bantu batavuze nabyo ari ikibazo oya nta bya danje ariko Bruce Melody ni umuhanga man ni namunyakazi kabisa nkuko abyita ariko tugiye kuri talent shumi yanjye ura muhungu ko muhimu inde Bruno Shani Brice muhungu ko muhimu umuhungu wawe yako muhima kabisa afisa ko afresheri afresheri oje nyine shout out kuri bo nyine bashaka kugaragaza yuko nubwo ndu muraperi bakigikiye bijyanye na hip hop na ziranjyana sukuba ko anabazikora mbambataye mu kandi gatebo katari fresh ariko ndanabakurikirana ndanabafana ndanabakunda urumva eh ariko Shani Brice kabisa on the top over playlist yanje ahubwo hari indirimbo ye nabuze mwana Shani Brice nimba nkurikiye indirimbo ye yitwa aracheka iyo ndirimbo yitwa aracheka narayibuze ku mbuga nkoranyambaga kabisa kandi ndayikunda byatari narayibikiye ngiye wira ndirimbo nyibonye na nayigura kugira nge nyumva kuko hari ukuntu najyaga nyumva nkayumvisha n'umutambukanyi ese murabona yuko kunye numva yo bavuga ngo arakaze inde muraba muri umunayi niba ari muri umunayi ngo wandi bita niba ari ero eh ero wawe kwishwe wewe ni umuzungu ero eh shumi yanye anyi sinza hano wenda ari ni iminsi andi kubarizwa ariko amva kuri ba za ib go do ini ngo zira shooting ero wa ere arahaye shumi yanje ararenze uri ya muji we kwanza ahubwo se uziko kuri Spotify umunyarwanda wa mbere uyoboye sinzi wenda niko ariko bikimeze ubu ngubu banza byarahindutse none ushobora kuba byarahindutse ariko mu minsi yashize iruwa iru ziko yari arenze na ba medi na ba debe niba aramwemere se nyine ntabwo mperuka amakuru ye ariko sharawuti kuri iruwa ndanamukumbuye ishumi yanjye usibye na iruwa na grand frere wa Brice Chris Chita sharawuti ariko aracyari na Chris Chita simbizi umwana amakuru yabwo n'uyandusha uzandabure ariko barana man iyo ni famiye yagize ku muziki nyarwanda uruhare runini buriya utumye wenda njya kwibanda kuri Shani Brice yego sister uramuzi nago muzi witwa Lilike wapi Liliane nago muzi nago muzi ariko indirimbo ya P Fred itwa akabindi k'umurozi cyangwa naguhaye imbaraga akabindi k'umurozi ndayizi naguhaye imbaraga urayizi naguhaye imbaraga nawunjishije mu ishyamba era mushyiwe mu italirike ni sister wa Brice bro kwangira famiye man nta nubwo wenda abantu bajya bafata umwanya wenda ngo icyo kintu bakiri ushaka gutanga bafite umusanzu munini ku muziki nyarwanda batanze man kandi nubwo baracyanabikurikirana Shani Brice nubwo aririmba ni n'umu producer yego nk'indirimbo yanjye yitwa nturi ma type ndi kumwe na Cassandra uzinga ya producinzwe nande Brice Beat mana ibindi bintu byinshi wenda nuko sinzi family bawe baramuvinze bajya mu kindi gihugu babagara ku muhima numvisha ariko shumi yanjye big shout out kuri the big family yo kwa Brice mana baradufashije bikibera mu rugi wabo paka babishyira n'imihanda ariko sinzi ahantu nanjye mu iminsi ibi agusa Shani Brice we ni shumi yanjye aho namusanga wenda hazi hari utuntu tujya twikorera rimwe na rimwe ariko mana tujye tubahereza shout out batanze umusanzu ukomeye ku muziki nyarwanda uyu munsi icyitwa ngo ni urubuga rw'imyidagaduro rwo mu Rwanda riri kugenda rwabuka cyane ndetse ukabona ko na bano bahanzi bakizamuka aribo basa nk'aho bafite audience iri hejuru cyane kubera ko uyu munsi biragoye kuba ushobora gufata nk'uwitwa Bruce Melody ngo umutereke kuri stage wenyine biragoye kuba wabona abantu baza kumureba wibeshye ukamujyana nayo wenyine aho gushobora kuba muterekaho nk'abitwa ba Beatrice cyangwa se ba Shkevi cyangwa se ba Bruce the First ugasanga byabaye neza kaba kapfuye kwanza uzumve n'indirimbo y'umuntu uririmba ariko uririmba ni iki nta kantu ushatse kuvuga icyo abandi bakora iki
umuntu uririmba nyine akantu ka rapio kaje mu birushaho kuba byiza cyo bashaka kumvikanisha umuntu uririmba uyu muziki uyu munsi tugeze mu 2024 urabona umuziki nibura mu myaka nibura nk'itatu iri imbere cyangwa se itanu mumboni yawe uri kubona orientation yawe ari iyi wenda nuko nabasha wenda kureba ahazaza ariko iyo mbashije wenda gushyira mu nyurabwenge zanjye mu mboni zawe iyo ndimo iyo ngerageje gutera imetero ari umuntu nsigaye gukicara kuri cano bazanye agasiringi kitwa ngo no gutera imetero urakazi se gutera imetero yego umuntu witwa Karegeya Omari uramuzi se Karegeya eh ndamuzi afite na challenge kwa Karegeya Omari ndamuzi umusesenguzi muri politique hari agasiringi yazanye kitwa ngo gutera imetero urumva iyo nanjye ngerageje gutera imetero nkareba wenda mu myaka nkinga iri imbere by'uyu muziki cyashumi yanjye bizaba byarahinduye isura n'ubungubu kwanza urarebye n'imyaka itatu ishize urumva hera nko muri 2021 wenda cyangwa muri 2020 yego kugeza ubungubu man hari ikintu cyahindutse gifatika yego uyu muziki urimo kwanza kwari turi kuvuga kuri minisita w'urubyiruko byonyine reba ukuntu arimo arafata umuziki akerekana ko abyishimiye ubundi byatangiye azana bushari amutumira muri biro ye bakaganira nababwiza haciyemo ikindi gihe nababwiza ngiye kubona mbona n'umubyinnyi Jojo Breezy mbona na Jojo Breezy n'aba tiktoka nibe n'abaki bitkira wa nanesa baba ni mujya muvuga ngo nkwengo ni iki ngo hip hop ngisura mbi ngo banwira iki ngo bagiba iki twishima awe go mu mwi minsi nyine urumva urwego bigezeho aho nabayobozi bakuru bo ku nzego zo hejuru barimo barayumva muri bino bintu mu muziki wacu nyarwanda bakanabishyigikira yego reba n'ukuntu muze ibikorwa remezo bijyanye n'umuziki za Beka Arena ibiki n'ibiki urumva n'amashu ajya aba ukabona ba Kendrick Lamar barabatumiye baraje bandi uyu munsi tugeze urwego bigezeho ugereranyije n'imyaka itatu ishize ni ibintu bishimishije cyane noneho ndebye mu myaka itatu iri imbere ni ibindi bintu noneho shanakasa mutwe nanjye ntabwo nyambasha kubyiyumvisha ukuntu bizaba bimeze imana izamfashe ibikinije umwuka n'ubuzima mbe nyihari kuko ndashaka nanjye kuzaba witnessinga biriya bintu nkabireba nk'umunyamakuru mu mboni zanjye kandi nanone nk'umuhanzi nanjye izo profi nanjye nkaziprofita nkabasha kuzi n'iki n'iki nanjye nkabasha kujya muri arena yego iriya stage ukayibyiniraho hari ahantu nanjye nkanyeganyeza hari ukuntu byaba bisa se na pi yari ahakandagiye yambaye white na King James inde pi kapiro pi kapiro pa ariko ni umusaza ahubwo banamwibagiwe aba yatarahagera hariya ahantu nshya twahita tubona ko injyana yacu sha irimo ikimenyane ariko ni byiza urumva injyana yacu irivugira umuraperi umwe ageze kunyeganyeza iriya Beka Arena ngira ngo uramuzi yego nawe wari uriyo ndabyibuka amaboko hejuru urahenze apa aho umuraperi batabikekaga yego so urumva mu myaka itatu iri imbere rero sasa hari cyiza gihari ahubwo reba nk'iriya stade amahoro iriya bari kubaka wayibonye none tugiye kujya twuzuza wayibonye reka utware tunayitaye kwanza ubundi abanze hashya ejo dushaka kuzabona stage z'imoroka zikubita hasi genda nashimira leta yacu leta y'u Rwanda nta mitungo kamere dufite ntaki ariko mu bushobozi bwacu ubuyobozi bwacu nyine iyo muze bagerageza nyine bara utekereza cya kure ibintu byadufasha byateza abantu b'ingeri zitandukanye si kuba n'abahanzi gusa mu ngeri zitandukanye bitewe wenda n'imirimo ukora cyangwa se business za ukora bagerageza kutwagurira amasoko ndashimira leta yacu cyane by'umwihariko ku bijyanye n'umuziki hari ikintu kigenda gihinduka ntabwo kimeze nka kera wenda hari ibindi biri priority babaga barimo wenda sinzi ariko wenda ubu ngubu bakaba nabyo babigezeho ibijyanye n'umuziki wacu iki kubishyigikira ni iki ariko abanyamakuru ngenda bisabira akantu abapromoters
man haraba promoters usha ubumva barimo bari promoting bya atari ko nzo ko ba promoting ibintu ibintu by'abandi bantu urumva hawo ukabona bamwe bigiza abahanzi baba ya ba I would just nandirimo ufite sha izo mfite sinzaruza nandirimo kujya kudutamo wowe cyetse ni ngore shaud orusta nanjye uri kubura iki nzakoresha orusta nanjye sinzo numvishe ngo uri kwandikira njewe se nge nanikira abantu benshi eh nge buri ubundi hari ikintu bita ghost ari umu ghost writer cyangwa se ikintu bita ghost writing nyine ukandikira wowe kumva nk'ibintu umuntu yaririmbye ukavuga ati eh birarenza ukagira wenda n'ubuhanga bwe ariko hari umuntu uri behind wabyanditse n'impamvu bamwita ghost writer yego eh bora nange ndi umu ghost writer ku bantu bamwe na bamwe hari abantu simba mencho ninze ariko bazaza kazi nako nagakora ushaka kwandika indirimbo imeze neza ewana cyo kirakana kigukurikiranira nka kwandikira bitewe kandi ntago ari wangurandika hip hop gusa naziriya zo kuririmba ndazanye kandi ntaririmba zira bahogoza no kumva ukumva uri kumuhogoreza genda mwandikira ibintu we yahogoza tu akabihogoza kamuhereza kamuhereza lyrics kanamuhereza wenda na melody ubundi sasa ibindi akabyikurikiranira yego mu gihe wakoraga umuziki cyangwa se mu gihe wari ugihari ukiri hiteka mbyumve gutyo uyu munsi ari kuno bavuga ngo umuntu ngo yarazimye nuko muri iminsi ubibwira umuntu ngo yarazimye agahita avuga ngo hazimu watse kandi koko nibyo hari harimo ingeri z'abakobwa cyangwa se abahanzikazi baririmbaga bakoraga n'umuziki ubona ko bafite kuraje ariko sometimes ukumva yuko bashobora kuba wenda bahohoterwa mu buryo umwe cyangwa ubundi bitewe n'uko icyo gihe icyitwaga ngo ruswa y'igitsina yavuzaga icyo nita ngo ni ubuhuha n'ubu iracyaba uvuze bamwe mu bakobwa baje gucika intege uyu munsi niba dushobora kuba dufite abakobwa batarenze bangahe muri uyu munsi wenda bagikora umuziki abandi bagiye wowe ubitekereza gutyo cyangwa se ubona gute bite n'uwo mwaganiriye iyo ruswa y'igitsina uburyo yatswe abo mwaganiriye byagenze bite nge duteye imetero nta n'abantu twaganiriye ku bijyanye n'ibyo bintu ariko wenda kandi ngerageze gutera imetero urumva sinavuga ngo babaye bake yango bitewe ngo ni rutswe igitsina wenda yatumye abakobwa muri industry bagabanuka yego cyane cyane ko benshi bazaga bafite amafaranga abenshi baranahumba bafite n'imifungo ariko ngewe kaze nkubwire shumi sinzi neza wenda rutswe igitsina kuno bayaka urumva n'ukuntu itangwa mu wenda ntabwo mfite amakuru ahagije naryamana n'undi n'iki urumva ariko iyo ruswa ntabwo iri mu muziki impande muri domaine zitandukanye iyo ruswa yabane iriyo kabisa ariko mu bajyanye n'abahanzi wari uvuze ngo twarababuze twaragiye tubabura yego nana sinahita wenda mvuga ngo ni ibyo ngibyo byabiteye kuko nibyo twaje turimba muri ya ndirimbo ya Jesse ngo abafana n'iki ngo babateye inda ngo inshi ngo zitabarwa amagana n'amagana byari byari mu cyumba ibyo bintu njyewe urumva se nta mu bebi njyewe nzi wenda waretse umuziki wenda bitewe n'izo ruswa wenda ngo barazimwatse sibyo ariko iki kibuga cyo mu Rwanda shumi yanjye kiragoye udafite ikofi baragu abantu bagakwiye kudupromotinga hiti nawe yababanye ubuki urakamufata na gute gute se kandi ari werembo nyine kandi bebe urabizi ni abantu igitsina gore bakunda kuba bari wiki ntabwo bakunda umuntu ubasiteresa ubagora mu bintu mbese ntabwo bazi kwihiringa nk'abajyama twe turizirika twebwe abahungu si ubizi se yego ku kiruga cyihambiraho bikanga ukongera ariko ababebi bo mani ni dutege twabo duke iyi indasitiri rero urumva bayizaho bagashaka mu bakorera umuti bakabora ahubwo iyo miti namwe murayikeneye hasi biriya bintu uruhare rwamba tuzarubasha bagahita bigurira amakabo karenge nkeneye imetero yanjye ni ukuntu nabivuga hatewe inda bamwe abandi muri iminsi bafite amadepuresiyo adashira hatewe n'ibyo babakoreye wakora umuziki ufite depuresiyo bamwe mu baririmba hip hop nabo batigeze bona izo poromoshoni nabo barahura bamwe sinzi ibyo bona basaremo bamwe nabo nyasirwa wapointinzemo nk'abangaye tugasa nk'ababavugaho ejo bundi hari ikiganiro nabonye cyane gice
yirata akavuga cyangwa se nabita ko ari nko kwishengura avuga ati nge Riderman nge wamwigishije kuririmba ati ikindi Riderman nge yagiye umwandikira Riderman nubwo bayimubwiye cyangwa se nubwo bayikomojeho nabo bakayimubaza yirinze kugira byinshi abivugaho kuko naje gusangura muri agatsinze nawe hari ukuntu burana batajya uvuga ku bintu abona ko bita yende bajya bavuga ngo umufilosofe shumiya yende bajya bavuga ngo umuntu ngo udafite ngo icyo yahomba agajya bavuga uvuga ngo Riders zone gatsinze Emery eh sa uri amuhungu mana ngenda kubuze mufana cyera sasa je nkunda ukuntu ari silent yego okay iyo baye iyo cecetse cyane si byiza ariko ranone aho kugira uvuga ubusa waceceka nurugero niba negeragiye kavuga hey ninje umwandikira ninje ugira gute sinjye umwandikira niyo mwinjije mu muziki urumva se ibyo bintu aziyemere none se ibyo bintu kujya rimara bivuga uyu munsi kujya tabivuze kera na icyo kintu akakibajije nawe wose depression no yabanga ngo depression ngo zirahari depression nyine zirahari mwana shumi yanjye zigiye zirahari kandi ntago wakora umuziki ufite depression umuziki niyo ugiye gukompoza indirimbo niyo yawisa buri muri mood nziza niyo uri muri depression ukajya gukompoza nk'umurapiri nge kwanza kanivuge iyo uri mu kintu kimeze nka depression agahinda gakabije niki kavuga ati ngiye kwandika indirimbo ubyo ndirimbo nayo bari yagahinda bituzane umujenya abari yanjana yo ishaza niko nabyita so nigi rero nago ndi kumutera amabuye sinzi wende ikibazo afite mu iyi minsi urumva yego gusa bira bintu biranashoboka ko ashobora kuba yarandikira yarafashaga Riderman kwandika ko Negji ni umuhanga cyane pe ba Negji ni umuproducer wari ubizi se umunsi za producing izihe njyari indirimbo zanjye ya producing iyi eh nziza se rwose muri studio icyo gihe yarafite ha hantu tuje hariya witaga Noriega uriya wariya mukambi harazamukambi bamwitaga General Noriega Noriega urumva cyangwa Rudovico ari ya ruguru muri za karitsiye zawe yarafite iyo studio yitwaga GSL record Noriega iyo GSL nanayikoreye indirimbo mane indirimbo bwa mbere njye kuri microphone gutyo ni umuntu ari recording wagiye kwa Negji Negji the general niyo mpamvu burangiye mu shout out kuko ari mu bantu ahubwo azajya nababwira yuko ari umuntu wanyigishije ikintu ba recording imirongo microphone ni iki Negji the general ariko bya biro yavuze ku igatsinze Emery urumva se ntago nge urumva na unahita mvuga ati nibyo ni oje urumva ko gatsinze Emery nawe ni umuhanga shumi ni umuntu wize ubuvanganzira buzi neza cyane urumva rap by'umwihariko man ni legend kandi niyo muntu ubundi Riderman ameze nka bulldog ubundi muri hip hop industry Bulldog ariko yamaze kwidekara abona ko asigayirwa kubitanya imirongo n'abantu bana bashabutse bashyashya kabisa wowe nicyo kintu wabonye kuri kubagwa mwihariko niwe mwihariko afite ni nabyiza birayo ndabikunda urumva ariko Riders nuko yenda dakunda kwivanga muri bintu bano ngo bakorane urumva ariko bira bintu zinonjana cyashya barimo barakora Riderman nawe arazikora wenda nuka zikorana wenyine nawe arazikora abakunda bwe akiri mu kazi bwe Bruce the first man G1 abwire abwe remix yayo ndakeka yuko irimo iratunganywa mu kada French wakuba ndi muri bwe remix narabivishe ngo giye gukora wagiye kuzamo nabande hose mu kada fusha singaho ndi harangomba ngomba kuba tamakana muri bwe remix inkuru shashyira ngo nawe waje imihanda ngo ushaka gutwirukanisha ku ma YouTube none nze kumwanze kubidukorera tuzabyikorera nyine Ngwaje kwipanga akazi nawe wipanze akazi. Utakipanze muri Kigali zo shaba wabaho gute. Nakoze ndiri mu katurekera bino bintu ko ari byacu. Ni byanyu se mwarabyize se. Kandi mwaje tubikora? Eh. Umusanga tubikora n'uyu munsi twacyabikora. Aduteye ishaza mana nicyo kibazo nje. Nubwo ngo muracyara ni dutera. None ngo musigaye mutera mikorofone na kamera. Tugomba kujya tubyikorera mana. Nimba mutabidukoreye ntabwo dufite ubushobozi bwo kubyikorera tu. Yesu mwamara mutaza kutwirukanisha. Hari ikibazo se kwese mwe mwe mwatwirukanishije. Ngo nguwa Majid Black yanze gukora firigo n'iki? Yakoze cyane. Yashinze cyane. Hakizimana amani. Amaji. Nabonye na Chris atakirimba sigaye gukora n'uza nayo niba ari kuranka.
Chrisinzi we nago nzi. Niba ari ngongo watendi wati. Ari gukora ibiki? Ntafite cyano yindi etari atari umuziki. Yindwa yashyiraho ibiganiro. Af content ye ijyanye n'ibiki? Mbona bibwo bakina no za za no za bijya ya bottle free project ko bayi. Eh, kwa kundi bateraga cyuko gahagaze. Apu nangiye n'ubonda bibona ariko kanzanje kubire none se ariko ntabari na byiza guko urumva n'ukwagura nimba afite ahana higira kuri cha bavuze tukagusabira umurimo gasubira kwigisha ukabuvuye kuri YouTube aze gushaka kunyana kwi kandi ngiye umurimo kwigisha n'uburi nkufite n'ubu ni kwigisha ahubwo bwicare mwige wa mugabe urumva ze shumi yanje mucakira indi mirimo mani fatika azundi muranchakira imirimo na internete ko nubwo tuza abanyarwanda mwayivuye mukayahutuke mukayimira amazuru y'ubutubahereza mukayimira bo muri kugabanya audience zacu muri gutuma nuza zigwa zacu kubera iki se kubera ko usanga uje gukora umuziki uri gushyiraho n'ibiganiro tukibaza hagati y'ibiganiro n'imiziki tuzemeza tuza niki yago namubonye mwashaka kwirira imifungo mwenyine yago namubonye tuzabahereza se mwana yira mifungo muirye mwe none yago ni wamubonye ahubwo indirimbo yawe Jason izaza izajya hanze ryari ntago nzi gihe nange naguza amafaranga nabonye umuvuno wanyu ari uriya noneho ari umunyamakuru abakoze indirimbo indirimbo bayo warayumvise afite na album warayibonye afite album hari indirimbo urayifite stars yitwa fata kiss nanye yo ndirimbo nayiririmbyemo yafata ku mavuta yarasohotse harimo ba Marina mana ni niya kera yarasohotse no ku YouTube iki hehe banze ariko afata ku mavuta naca nagira oya yo ndirimbo arayigira mana ubwo arayimitse rero oya iyo ndirimbo iri hanze ariko yitwa ngo fata kiss bayita fata kiss rimo ba Marina harimo nabandi bantu nibuka ariko tunange yo ndirimbo nanye nyirimo mwareririmbye no ufata ku mavuta nyine kuko afite swag z'abasani niba bitangije ubundi ibintu byo kuvuga atari ko nubwo n'umunyamakuru muti hari yani niki niki akajya bikora gutya akongera akabireka si yamamaze cyane muri by'imiziki akongera agaceceka akazara ku mbuga nkoranyambaga no kubitangaza amakuru bye ariko nyuma nagiye kubona mbere yuko ya kwanza yago hahise hakurikiraho witwa Philipita ubwo habanje fata ku mvuta itaza Philipita Philipita ewa araza ariko Philipita yaratwemeje njye ariko ntago yanyemeje njye uriya mukoboye yarasezaza zanuza zose zajugumira rero naje akazigwamo zake zose nizajugumira nyine aha ni byiza ndashaka uzamwe azakora indirimbo ari wenyine za termometer atiyambaje abandi bantu za termometer zose nakomuzizi nimba ari nishumi yawe uzamugira inama kore nk'umuzigo we ari wenyine urumva kuki zatakoresha abandi bantu zaba mvuge bandera hari ukuntu umuntu yuririra ku bandi bantu bamejareza bo barumva baririmba bamejareza urumva bo baririmba cyangwa naba DJ Khaled ushatse wabavuga DJ Khaled indirimba bari yari ko ataririmbyemo aza yivofota with the best music with the best music uriya muhungu wese bishyira ku rundi rwego ariko shumi ura mucamanjiwe ndashaje mfite amatsiko yo kuzumba umuzigo we ari wenyine ariko ati yambaje ibindi byamamare uzi gusisa uri kuri hit witwa ngo ikiko ntago ndumva ari wenyine hari uwakere yari kumwe n'uruza ari muzigo nze kera ari kumwe n'uruza na Arisudi nge nashaka ari wenyine ntakarimbo urumva agenda Arisudi hari ukuntu nawe muhire Jason nshobora kugira ahantu nkavuga ati bara muhire Jason bitewe nuko wenda uri cyamamare mwiyo karitsiye kugera nanjye wanyubahe kabira yuko uri mukuru wanje cyaje uri muri umuna wanje eh sase iri akanuni rero niyo bari abahungu bari gukoresha mwiminsi agira kareba akavuga ati eh korona kari hiti wamuririraho ehe ago kanu niko kumva cyashu ni yanje si mu breminze kandi twimutindaho iyo tunyarukira kuri yago yago nawe rero kuri yago TV show ewan aravuga ati ngibi ntabyo abahanzi bose bahora banca imbere n'imifunga amaze kuyibona yariya ati wabatamo njye nkeka ko adutabo ka akazi ko ka mbere byari bimeze nko kwese nkarebe ukuntu abantu babifata iyo batabyakira neza yari guhita avuga ati ese wowe mwumvise gutera ko nzi ko utajya uheza namwumvishije neza cyakubwiye guseka
namwumishije neza kandi yagoponda ati cha courage kabisa bira bintu ni sawa kandi ikintu ikintu uzi kintu arusha bari abandi se baratwahereyeho arizirika ni kugiye kuvuga ikintu twahere arusha bari nahereyeho bari ababiri bandi we urumva ari committed ntabwo yumusaba ngo uririre wenda ngo ina ngo boro yengirawe hitting uko ngo yarebye ngo umuntu uri hiti mu gihugu ngahita amufatirana ngo bakorane amuzamukireho yago wapi yago ari yongoza akikorora utuntu twe ari wenyine akasuwe ejo se si yarari wenyine ariko ngo yarakandikiwe nta kibazo aba ghost writer nyine he baba uko kandi bya bintu nake reka kukwandika bako nigeze kubona mu commentaire avuga ngo ngo ariko goya guhuni guko twumvise ko yari umuririmbyi mwiza ariko atazi kwandika yagiye yandikisha ahubwo akaririmba okay ni byiza bera no kwandikisha ushobora kuba ufite manager ryiza ariko udafite mind yo kuba wakandika ibintu ibintu biri artistic cyangwa se ibintu birimo creativity itandukanye n'ibyo abandi bantu wenda bakora so hari abandi bahungure bafite ako kazi ntange ndimo abakomposer babita aba ghost writer ubundi cyangwa abakomposer le compositeur mu gifaransa gutyo hari undi mu ghost writer tu wishumi yanze bamwita Racine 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 nawe ko kazi tujya tugonganira Racine ngahora ari soba Racine ngahora ari soba buriya nibyo ra mane Racine ariko nanga nago ngo inzoga ngende umuntu wo kubihamya sha Racine ntaza nko koko nanye ndabihamya sha na ndo umuntu wo kubihamya pe hako nanye nanzoga nkwe nanje nago wabihamya Now that's it. Man, we have me, man. The sinner and the work we are not going to lose. Niche, niche. Eh, Ubukano Kanya, Twizer Chiku, Yoku, Christian, no, yeah, basically, you could have a hip hop harmony. I want to do Kuichi, Mumbabari. Ako Kanya, which you want to chill Chigan near Uchimara Kuchira, Niche, Chirangi, with the one you search. Ni wakarika moha eshatu hip hop harmony ni triple h ubundi yego mukadafu ibiganiro byanje biriho kandi kindi hari nahantu handi platform ushobora kunkurikiraho radio yitwa Imanzi Radio ijana na gatanu n'igice kimwe fm naho mwajya munkurikirana tukumva noneho imiziki yanjye bateganye album ya indi twahero tuvuga waburi ubushobozi ubushobozi n'inshi ariko gakigo cyo buzaza mayi buzaza gusuze kwibuka gushyiraho ka kanimero umuntu wumva afite umutima wo gufasha inkunga ubyo yabikurikirana wenda bikihuta kugira ibagire iyo album sibyo yego so byose bikorwa byanjye ni kuri hip hop harmony niho mwabisanga nta kindi ndumva narenza mukadare kamushimire kubwo ikiganiro kizoduha ndetse nifuza yuko nubutaha buriya tuzongera tukagirana kiri kiganiro kiryoshye urakoze cyane cha Jason nge ndabashimiye cyane by'umwe ariko we muhere Jason Maisha Entertainment original ako namwe njya bakenera kugiye mwitabira yego kuri hip hop harmony oya rwose nkinzaza so abantu bakurikiranye kino kiganiro namwe turabashimiye kuba mwagikurikiranye ni byiza cyane kandi mujye mukore subscribe hehe Maisha Entertainment mutina nibagiwe hahandi nari maze kubarabura ubundi ibintu bikomeze kugenda neza showbiz nyarwanda tubatamo ibintu bigiye bitandukanye kandi byiza bibafasha no kuruhuka ciao ciao.